Chad. Agora baga com isso. Pô, não. Mbega, mbega icyaro inaho inaha ni icyaro ndakurahiye aho sinaha umugabo yaranzanye ndi kubona abandi bari kujya guhinga bambaye ibikote n'ibiki n'ibiki uyu murimo sinaho ushobora guhinga rwose ariko se weka atabyuka aratuzatungwa n'iki ubu nari nifitiye n'ibitotsi abanyacyaro b'inaha nibo batumye nishyura kwera ariko se ubu wariheka atabyuka ngo ajye guhinga ra se não vieram com o dinheiro não podia ganhar nada então nunca se casar viu como gaste viu que tinha ganho até agora hein aí não posso viu que tinha ganho agora não Kosa fata sikuze tujye. Ubona sa nkawe. Yese nda mama mwadukwi Kigali kugira ngo tujye mu murima. Reba bino bitaka. Urumva twabigenda. Ubu mukunyaza takana nawe. Umwana se twari turi mu mugi tumeze neza ubundi watuzanye muri ibi bintu by'ibihuru. Turinzoka. Turinzoka. Nasoni. Genda yo guhinga. Kwanza. Turi mu sinyi. Ntabwo turi bugi ntabwo turi bugi ane muri mwe. Umwana uyu ari dore suko. Nagenda wenyine kubera niwe bibere. Ariko nge nako bimbere nge na mama kubera twambaye neza ariko yarebe bikoti bikabutura bimeze ukuntu umwana wabishisha abantu nakubwire kuko nge akaza tukajyana mukajyana mukajyana mu biki bizima kiza umwana wanjye ubona azafata kiza kiza ibikote biki sinzi umwana watugire mu bya guhinga ubwo mura mugiye gusubira mu buri turaryama gutebuke no gutekura te akase mwaje tukajyana cyo kujyana nabirimo cyenda wenyine rwose wana sex kuko uburyo nambayemo ndi umunyamujyi amaherezo ahubwo nzagusiga mu cyaro ubu myaho ngaho ngiye kujyana ngiye nyine ari bari Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
ako ndumva no wagezanga ejo nako kigari cy'abantu Usa na corangi ani ne vii cavam. Corangi ani ne. Ușa acasă cu de arco. De acu da cu un recap ei totomba. Cu o calip dușient. Cutes. Unza va ingera mu esembi de mocoi. Uta duhe ingera. Cuveri. Taru cu baba bobi ci de mua bai. Mana. Haie mite mite. Nu se nai cine mua nate tipzi uze. Cine nu se tip. Mă curi curja serifini uta bine. Jesu. Cine nu zacu. Ewa hașe se. Ewa hașe. Ntabwo hase n'ukazuri gutera umuntu iyo gushira telefone se cyangwa kugura telefone se wa nta njanje ko nabi maze mbigurisha iyo gurisha iyo moto warakoze warakoze kubigurira icyangwa hari nakandi kazuri gukore urumva akahise kandi gikurikiraho ni iki ariko mwagiye mu mwana wajya uzajya wigwanga wicaye wewe nigwa hano hehe abagabo nimwe bwe mukwiye gukorera urugo ukajya guhinga ukaza ugakora ibindi nibiryo urabiteka niba wabihashye ariko nibuje n'urutwe n'ibisukana ndamushyigikira kobera batavanye kigali yetugomesha kigali nago wari kubujya mu murimo Yesu mumbwirire umwana asobanutse kukurusha kuko wowe mu mutwe sinzi niba ari ibivuzo niba ari ikisimbizi usa uyu mwana azakura ameza ati komana umeze nabi cyane umwana we azakura ameza ati Ameza atesa abandi baba meze bati hazaba meze fresh nk'uko byumva nyine mwana wanjye ushaka kumushira muri ibyo bitaka yicaraho ngaho umuzanire n'ibindi bintu byuri gukora ubwo no kuma gukiraza kubindaya nayibonye ndaya ko washatse ndarasubiza ngaho zani ibyo byose tubirye ibiryo kanze umuzanire ibyo uri kuvuga utarakora kandi kazi ngo ubirebe kanje nemjire kanje kureba kanje kubireba Ifure vuba samurewe. Urandebiki?
umva amatayimi yavuye eh eh uzingo kubera ndi muri ibi bitaka he ndananduye rwose ese kufura nk'umuntu utabishaka nta n'isoni ufite ibikota bishitana cyangwa nako bifure ari wenda yifura mwana fura nyine nta n'isoni n'ubundi bisanzwe bisa nabi bwo fe banza harimo ninda kuko eh eh mbaraga sayiti ivumbi mbega sha no kuri kumbwira sha ukira amasura amababanya cyaro rwose giranza kumenya sinari kuzana nawe ndabona kuri boga ari mbega kumbi meze gutya tuvuga no kugamba gara njye ni bwo nanze useka kagira fasta fasta aye mite mi bami No. No.